Hello, uraho, umeze neza, ni karibu muri Easy Delicious. Tujye gukora imboga za epinari, ariko zitetse mu buryo buryoha, umva mana we, ziraryoha cyane, kandi noneho ushobora kuzibona, niba utazi guhenda, uzazitere mu rugo. Niyo wazitera mu kavaze, ufite ahantu hatoya, nta kibazo rwose. Nk'izi ngiye ziba zikiva aho ziteye. Ni sawa cyane, ziroroha, noneho rero, tukeneye iki gitunguru na epinari. Utundi tuntu tugenda dushyiramo ndatukwereka kugira ngo bise nk'uko nguko uri kubibona. Urabona ukuntu bisa neza, urabona ukuntu bifashe, urabona ukuntu biryoshye. Kugira ngo bikunde, reka nkwereke ukuntu ziteka. Ikintu rero ukeneye, izi epinari ntabwo wirirwa uzikata mbere. Ahubwo tugiye kuzifata, zari zironze ngira ngo uri kubibona n'amazi yazo. Tugiye kuzifata, tuzishyire mu mazi, tuzireke zishye, zibire. Cyakora mu mazi turashyiramo akunyu. Noneho nyuma yo gushya ngo zirube zisa nk'uko nguko uri kubibona. Akunyu turashyiramo akangana gutya. Noneho dupfundikire. Hanyuma reka mbe nkata igitunguru. Nibajya kukwereka tungurusumu nayo nyishyiramo. Tungurusumu mbese ibiryo ntetse byose kereka iyo nkaranze ibishyimbo. Niho nayishyiramo. Ariko ubundi ibindi biryo ntetse byose mbishyiramo. Hagati aho niba udashaka ko igitunguru kikurya ntikukakate kano kabuno ngo kamareho neza, bituma kitakurya. Nk'ubu ngubu urabona ko ndi kugikata nta kibazo, cyangwa se ukakimaza umwanya gikaseho, bituma ubukana bwacyo bugabanuka. Voilà, agatunguru ni akangaka nkeneye, ntabwo nkeneye kenshi. Wabonye ko na epinari atari nyinshi, nizimara gushya noneho zihita ziba duke cyane. Tungurusumu ni akangaka nako, si ngombwa kenshi cyane. Hanyuma nizimara kubira turahita tuziteka. Hanyuma mu gihe epinari dutegereje ko zishya, hagati aho impamvu nzikunda njyewe ni uko ni nziza cyane epinari, kuko nk'iyo abantu bakunze kugira amaraso makeya bakugira inama yo kurya epinari zihagije, kuko ifite fer kandi ifite mu mubiri igufasha mu kongera izo globule rouge ubura mu maraso yawe. Ari impamvu bakubwira ngo amaraso ni makeya, ibyo twita ngo amaraso ni makeya. Kandi ni imboga zoroha kuziteka, ushobora kuziteka miliyoni na miliyoni z'uburyo butandukanye ushobora kuzitekamo. Nk'ubu ibintu ntetse akenshi izi ngizi ndi kukwereka ukuntu zisa, zijyanye n'ibirayi, pire y'ibirayi, zikajyana n'ibiryo birimo wenda inyama z'ubwoko bwose, izurya cyangwa se ukaba wazikora ku ruhande watetse umuceri, imboga se, ibintu ibyo byose birajyana, ariko cyane cyane ibirayi bijyana n'izi mboga cyane cyane, ariko uzabigerageze kandi ziraryoha. Ntabwo uri kubibona, ntubona ukuntu zisa, uri kubibona, ziraryoha cyane. Kandi urabona wazitegura, urabona ko wakunda uba ufite abashyitsi, wabuze imboga utegura ku ruhande, ariko wenda ufite epinari wabigenza gutya. Ufite amata 500 yawe, ukagura akanusu k'amata ugashyiramo, noneho ugahita ukora za epinari zawe, ukazitegura ku ruhande ku bantu baba bakeneye imboga bazikoresha, niba barya amata cyangwa bayanywa. Ubwo kuko twayatetse ubanza ari ukuyarya, uzabigerageze rero nawe, ndabizi neza ko bizakuryohera. Hanyuma ndabona epinari zahiye, reka tuzizane. Uribuka ko twazibijije zidahiye, niyo mpamvu ngiye kuzizana hano tukaziminina. Aya mazi yazo ntabwo nyakeneye, ahubwo kuko zigishyushye cyane ndetse nzishyira muri aya mazi akonje nashyize hano kugira ngo zinyorohere ko zihora vuba mpite nzikata. Ugomba gushyira mu mazi menshi niba epinari zawe ari nyinshi kugira ngo udashya. Noneho twongere tuziminine. Tuzizane hano nibwo tugiye kuzikata rero. Iyo zihiye rero ziroroha kuzikata, ugenda unyuzamo gutya. Nk'utu nakoze ni utwo kukwerekeraho twaribwa n'umuntu nk'umwe cyangwa babiri bakabije.
ariko wumve ngo turaryoha. Iyo zibize mbere rero reba ikiza cyazo, urazikata zikanoga. Zikanoga neza. Voilà. Ni ibingibi nkeneye ukuntu twabaye nk'udufu zirahiye deja, niyo mpamvu tugiye guhita tuzikaranga. Voilà. Ushobora guhitamo rero niba ukoresha amavuta yo guto cyangwa bata. Kuko njye mfite bata, kuri epinari nkunda gukoresha ka bata, ariko ufite amavuta y'ubuto urayakoresha, mbese byose birashoboka. Cyangwa marigarine, naho birashoboka. Marigarine, ubuto, bata, bijyana n'ibyo ufite. Reka njye nkoresha bata. Shyiramo ingano nka kuriya. Reka mbe mbishyize hano ibitunguru, aho itaragera neza mu gihe iri kuyenga. Hari ukuntu iyo ushyize ibitunguru ku isafuriya ishyushye bigenda bihumura neza utarashyiramo n'amavuta. Sinzi niba ari njyewe ujya ubigerageza. Voilà. Noneho bata ije kuza irisanga. Bata rero ntabwo ishiririza cyane, ntabwo mbese ihita ibihisha vuba vuba nk'imbuto. Niyo mpamvu ngiye guhita nshyiramo tungurusumu. Icyo nkundira bata ni uko ibirabihumuza ugasanga birahumura neza cyane. Ubundi izi epinari abenshi baziteka bashyizemo na magi. Izo nari mfite uyu munsi, ariko utazifite waziteka kandi zikaryoha. Ufite ka marigarine cyangwa bata cyangwa ubuto wabikora rwose bikaryoha. Ngira ngo impamvu nkunda bata reba, nashyizemo gake gashoboka. Uri kubibona ko nta mavuta yandi ari kurengaho inyuma. Noneho iyo ubishatse rero ushobora no kubivanga, ukaba washyiramo bata ugashyiramo na marigarine byose icyarimwe. Hano rero kugira ngo za epinari zibe zifashe zimeze neza kandi ziryoshye, hari uburyo buri wakoresha. Udakunda amata ushobora gufata ifarini isanzwe ugahita ushyiramo nk'akayiko ukagaragura bikimeze gutya. Ukagaragura warangiza ukaza gushyiramo za epinari n'utuzi duke zirafata nabwo udakoresheje amata. Reka wenda mbikwereke uko epinari ari nkeya n'ubundi turashyiramo agafarini gakeya, aka kaba gahagije. Ifarini iyo harimo bata ntukagire ikibazo, irashya ikanahumura neza cyane. Ariko utayishaka wakoresha amata cyangwa ukanabikoresha byombi. Kuko ngiye kukwereka, ndaza kukwereka uburyo ushobora kubikoresha byombi. Urabona ukuntu bimeze. Hano rero niho duhita dushyiramo epinari zacu. Agafarini nashyizemo gatuma zihita zegerana neza. Uri kubibona? Wabibonye? Ubishatse wanazitegura gutya ubundi utigoye. Wazigaragura gutya ukazitegura gutya. Wibuke ko nari nazibijije nashyizemo akunyu. Reba ukuntu agafarini bihita bisa neza. Uri kubibona? Wazikaranga rero ukazitegura zumutse gutya nta kindi kintu ushyizemo. Wowe niba udakunda amata. Noneho hano kuko ngiye nkunda uturongo nka black pepper, nibwo mpita ngashyiramo. Nashyiramo n'agatirimeri gake cyane kugira ngo tugabanye iki cyatsi gikabije nka kariya uri kubona. Noneho tukongera tukavanga. Urumva ubonye intungamubiri muri turmeric? Reba deja ushatse wabidetegura gutya. Urabona ukuntu tunoze neza kubera ko nadukase nyuma yo kuziduteka. Ikindi ka gafarini nashyizemo kari gutuma zifatana. Uyu ubishatse ushaka imboga z'umutse zo gukoresha ku ruhande uzitegura gutya. Noneho iyo wateguriye nk'abantu benshi cyane ushaka ko zitubukamo gakeya zigasa n'izoroha, nibwo ushobora gushyiramo uduta duke cyane. Ariko gutya rwose wabitegura ubona ukuntu bisa neza. Ariko reka nshyiremo n'uduta urebe uko bisa. Nakwanga ngiye gushyiramo amata make cyane.
reba rero yishyizemo amatwi ukuntu bihita bemera njyewe nibyo najyaga ngo nkwereke uyu munsi ariko nabura uburyo bwa mbere wabukoresha ni sawa cyane aya mata umva ashaka kuba tuzuye n'ikirahure Voilà, easy delicious. Nous tongo tupe. Hanyuma, épinards à tous vos yeux. On va couvrir avec la farine. Ni on va chier à maman, ça n'a pas goûté les vaches. Si vous êtes sanez, zirahumura couvrir avec la bata. Ni ukuvuga ngo nawe wakoresheje margarine bya bihumura nka gutya et voilà reba ukuntu zimeze neza noneho reba ukuntu zifashe noneho kuko uba washyizemo agafarini gake kandi kahiye ibiryoshye cyane bihumura neza Nukuri nta kibiryo biryoshye. Nukuri pe. Biryoshye, bifite icyanga. Ni easy delicious. Uzabigerageze uzambwira. Nukuri uzabikunda waba utanywa amata uzakoreka ariko ifarini gusa. Niba uyanywa uzashyiremo duke nk'uko nabigenze. Ubundi uryoherwe. Naho utaha. Bye bye.